yongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Ubuntu n'amahoro Imana itangira ubuntu ibyo yatuhereye ubuntu muri Kristo Yesu bikomeze bikwirire mu mitima yacu twebwe abizera. Muri aka kanya keza tugiye kurebera hamwe ikiganiro kiriho kigufi noneho kivuga ku makuba y'umukiranutsi ariko nanone n'uburyo ki Imana imurinda muri byose. Amakuba y'umukiranutsi n'uburyo Imana imurinda muri byose. Muri ibihe turimo bya korona hari byinshi byahindutse ndetse hari byinshi birimo kugenda bihinduka ndetse tugoswe n'igicucu cy'abahamya benshi barimo kugenda baduhamiriza uburyo cy'isi ari mbi ndetse uburyo cy'isi isi ifite imigambi mibi uburyo ki abakomeye abanyambaraga hano ku isi bafite imigambi mibi ku kiremwamuntu ndetse bashaka no kwica abantu benshi bashoboka. Abenshi mu babwiriza ibyo bita ubutumwa bwiza ariko njye ntemera ko ari ubutumwa bwiza kuko ubutumwa bwiza ni Kristo. Abantu bakagombye kuba bavuga Kristo ntabwo bakagombye kuba bavuga imigambi ya Satani kuko imigambi ya Satani yo nta mukiranutsi n'umwe utayizi nta mwana w'Imana n'umwe utayizi. Yesu yayisobanuye neza avuga ngo uwo nguwo ni umwicanyi uhereye kera n'umwicanyi ibyo akora byose ntibya bigaragara nk'ibyiza biba bigamije kwica no kurimbura abantu. Rero kuba uyu munsi none abantu benshi cyane batarimo gufata umwanya wabo ngo bavuge Kristo we byiringiro byacu we mahoro yacu we bugingo bwacu ahubwo ugasanga umwanya munini cyane barimo baribanda ku migambi ya Satani barimo baribanda kugaragaza gukora kwa Satani ntabwo ari umugambi w'Imana. Ababirebeye ku ruhande bibaza yuko ari umugambi w'Imana ariko siko biri ntabwo ariko biri kuko nta cyiza kibirimo kuko rero nta cyiza kibirimo kuba abantu ari byo baha umwanya munini cyane aho guhumuriza abantu b'Imana aho kubwira abantu amagambo yorutse umutima aho kubwira abantu yuko Imana ikomeje kubana natwe kandi itazadusiga kuko niko bimeze iryo ni isezerano. Satani ibyo yakora byose isi ibyo yakora byose Imana yacu niyo muremyi abo bose nta n'umwe waturemye nta muntu bagambirira ibibi bakabishyira mu ngingo ndetse ibibi birenze ibyo ibivugwa kuko hari ibyo bavuga byinshi bavuga uzasanga bishingiye kuri siyansi kandi siyansi se ni ibiki? Siyansi ni ibintu bidafite agaciro rwose kuko mumbabarire abayitindaho cyane ariko siyansi imyaka imaze ku isi nta kibazo yigeze ikemura na kimwe nta na kimwe ni ibintu biri aho ngaho gusa abantu bagenda ngo bakiga bakajya muri za laboratwari bakagira gute hanyuma ubundi bakazana ibyo bakuye muri za laboratwari ibyo bakuye mu bushakashatsi bwabo bakaza bumva ari abantu b'ibitangaza ariko ibibazo isi ifite byose ugereranije n'igihe siyansi imaze ku isi uwavuga ko siyansi nta kimaze ntabwo yaba akabije. Rero biratangaje ko n'abo ngabo uyu munsi wa none bagaragaza imigambi ya Satani bagendeye kuri siyansi kandi noneho ugasanga nyine abafite imigambi mibi ni siyansi bakoresha niyo ikora izo nkingo niyo ikora izo korona niyo ikora n'ibindi bindi bibi byose tuzabona niyo igenda ihindaguranya isi irimo kugenda isenya isi mu yandi magambo makeya ni siyansi ni ibintu bishingiye ku bumenyi bwa muntu. Bibiliya yaratubwiye ngo ubwenge bw'isi buzagwira ubwenge bw'isi burimo buragwira rero nyamara uko ubwenge bw'isi bugwira nta kibazo na kimwe bakemura ahubwo batera ibibazo bikubye inshuro nyinshi byari bisanzwe bihari ubundi cyaba cyiza ni uko ibintu babirekera uko bisanzwe bimeze
ariko ntabwo bishoboka na none ubwo bwenge ntabwo bagira tuvuga ngo bazakomeza barwane no kugira ngo bigaragaze barwane no kugira ngo bagaragaze yuko hari icyo bashoboye niko kurushaho rero kugira isi mbi isi igakomeza igacuruma ibirogo isi igakomeza igacura umwijima kubera yuko abayituye nibo bayisenya nyine nanone na Bibiliya irongera ikabivuga ikavuga ngo isi irimbuwe n'abaturage bayo isi ibibazo byose isi ifite irimo irabitezwa n'abantu irimo irabitezwa n'abo abantu bari biringiye irimo irabitezwa n'abayobozi bakagombye kuba hari icyo bamariye abo bayobora ariko nabo nyine ubwo bwenge ntabwo bafite byahishwe amaso yabo ntabwo bazi icyabahesha amahoro nk'uko Yesu yabwiye Yerusalemu ati iyo muza kumenya icyabahesha amahoro ariko bihishwa amaso yanyu rero icyatanga amahoro ku isi icyatanga ubuzima bwiza ku isi ntabwo kiri mu biganza by'umuntu ari we wese biri mu biganza by'Imana kuko Imana niyo yaremye isi niyo yaremye abantu niyo yaremye byose niyo izi igikwiriye ubwo ushaka rero kuba mu isi afite amahoro ni ukwibera mu biganza by'Imana ni ukwibera mu mababa ya Kristo nta handi uko kugenzura ngo abantu barimo baragenzura ngo imigambi ya Satani wabikoraho iki se nta na kimwe uzanga kwikingiza bakwicisha inzara byose ni ngupfu uzanga kwikingiza bakwicisha inzara uzikingiza mu ngingo harimo n'uburozi ni ibisanzwe ariko n'ubundi miti yo mu nganda n'ibindi byose bikorwa n'abantu mu buryo bwa artificial ni akaga ku buzima bw'umuntu ibyo abantu bose bagenda barema ibyo abantu bagenda bavumbura nta cyiza kirimo anakimo rero uko abantu bagenda barushaho kongera ubwenge uko ibibazo bigenda birushaho kwisukiranya ku isi niko umuntu niko mwene muntu arushaho kujya mu kaga bya bindi byose yari yubatseho bya bindi byose yarambaze igihe kinini agenderaho byose byabuze ntacyo bimaze ntacyo bikimaze muri Zaburi 11 umurongo wa 3 aravuga ngo niba imfatiro zishenywe umukiranutsi yakora iki niba imfatiro zishenywe umukiranutsi yakora iki imfatiro ni ibyo ngibyo byose ni amashuri ni amafaranga twajyaga twirata ni ka kazi twajyaga dukora za business za buri munsi wasanga abantu barimo ku ndetse bishimye cyane kubera ko ngo bariho ndetse uwo bigenze neza ati Imana yampaye umugisha muri za business ugasanga nyine ubuzima bw'abantu hari uko bwari bumeze ku isi ariko bwubakiye kuri ibyo bintu umuntu atatinya kwita umusenyi rero izo fatiro z'isi ifatiro iyo mitekerereze iyo mikorere uyu munsi wa none igeze hahandi nyine irimo gusenyuka birimo biraritagurika si no gusenyuka gusa hari ukuntu ikintu gishobora kugenda gisenyuka buhoro buhoro abantu bakomeza bakasanasana cyangwa bakomeza bagahingikereza ariko isi irimo irasenyuka ku muvuduko uri hejuru cyane kandi irimo irasenywa nyine n'abaturage bayo irimo irasenywa n'abanyabwenge bayo irimo irasenywa n'abakire bayo aho abakire kugira ngo babone amafaranga menshi y'umurengera bagomba kurema impamvu zituma abantu babo bakene kurushaho bashyiraho impamvu zituma abafashwa abakenera inkunga n'iki baba benshi abantu bakicwa n'inzara hirya no hino ndetse ukabona yuko n'iki ngiki cya corona kuba abantu mu bihugu bikennye abantu twigo duhabwa inkingo z'ubuntu ntabwo imbabazi dufite ko ziriya nkingo ziba zakozwe hari amafaranga runaka ziriya nkingo ziba zakozwe
nubwo nta atava mu mufuka w'umukene wo muri Afurika, atava mu mufuka w'umuntu urimo kwikingiza, ariko biriya bintu amafaranga abashowemo agomba kugaruka mu buryo ubu cyangwa ubundi. Ejo nahoze numva akiganiro nahoze nkurikirana cy'umuntu w'Umuhinde arimo gusobanura inyungu z'umurengera mu madolari, amamiliyari y'amadolari menshi cyane zino nganda zikora inkingo zinjiza buri mwaka. Bari muri competition, bari mu isiganwa, barimo barushanwa kwinjiza amafaranga menshi cyane. Ntabwo bitaye ku buzima bw'abantu, ntabwo bitaye ku buzima bw'abantu, kandi nibyo koko nyine abo ngabo Imana yise bacutse yabatwaye ubwenge, ni babandi badatekereza ngo yibaze yuko atazamara imyaka n'ubundi 200 ku isi, akumva yuko isi agomba kwikontrola, akumva yishimye cyane anezerewe ko arimo gukontrola isi, kubera ko afite amafaranga menshi, kubera ko afite intwaro nyinshi, kubera ko yakingiye benshi, ariko barimo baradukururira akaga. Mu magambo make, ibyo barimo gukora byose birimo biradukururira akaga mu mibiri yacu. Nyamara sindi no mu Rwanda rw'abavuga yuko bagomba kwanga kwikingiza. Oye, ntabwo ndi mu ruhande rw'abavuga ko batagomba kwikingiza. Ubu ni umwanzuro umuntu ashobora gufata ku giti cye, nyamara ni hahandi urabakwepera, urabahungirahe? Ko n'ikoranabuhanga dukoresha tuvuga ibi ngibi ari iryabo. Rero muri Zaburi 11:3 nyine hibajije, habayeho icyo kibazo kibaza ngo niba imfatiro zisenywe umukiranutsi yakora iki? Wizera urugingo rwa Kristo, abagize itorero rya Kristo bakora iki? Itorero rya Kristo ryo ndimo kuvuga, ntabwo ndimo kuvuga ya madini anyanyagiye hirya no hino. Itorero rya Kristo ntabwo rirebeshwa amaso. Itorero rya Kristo rigizwe n'ingingo za Kristo, rigizwe n'abakiranutsi, rigizwe n'abamaze kumaramaza mu mitima yabo gukurikira Yesu muri byose, rigizwe n'abemereye Kristo kubazura n'abazutse. Nibo bagize itorero rya Kristo, ni abamaze kuzurwa na Kristo, nibo bakiranutse. Abandi bagize struggling n'ibyaha, abandi bagize struggling no kuzagira kuzabona ngo kuzazuka ku munsi w'imperuka, abo ngabo baracyafite akaga kabo. Itorero rya Kristo n'abizeye Yesu Kristo, Kristo akabazura, Kristo akababera umwami n'umukiza, Kristo akababera byose, Kristo akababera ubwenge. Kuko mu bihe bikomeye nk'ibi ngibi, igihe isi nyine irimo gusenyuka, igihe ifatiro z'isi zirimo gusenyuka, abantu bakeneye ubwenge buturuka ku Mana. Ntufate imyanzuro kubera ko kanaka yafashe imyanzuro. Ntufate imyanzuro kubera ko wabisomye mu gitabo runaka. Ntufate imyanzuro, oya, umwuka w'Imana akaba ari kukubwira ngo ca, iyi niyo nzira. Wicaha, iyo ngiyo si yo nzira. Nguko uko bayoborwa n'umwuka w'Imana bameze. Itorero riyoborwa n'umwuka w'Imana. Umwuka w'Imana ayobora abakiranutsi isegonda ku isegonda, ntabwo ajya basiga. We akubwira mu buryo buri vis-a-vis, mu buryo buri clear, mu ijwi ryumvikana neza, akakubwira icyo gukora. Mu gihe abandi barimo gucanganyukirwa, mu gihe abandi barimo kurwana no guhunga, barimo barahunga, abenshi barimo barahunga, barimo baranga kwikingiza bagahunga, ariko bazahungira he? Barimo barahungira he? Kinyarwanda nibyo bavuga ngo ni uguhungira ubwayi mu kigunda. Ubuhungiro bwacu ni muri Kristo Yesu. Abari muri Kristo Yesu, isi izasenyuka, isi izakomeza ishirane no kwifuza kwayo, isi bya bindi byose byagaragaraga nk'ibintu
by'igitangaza uko bituruka mu bwenge bwa muntu birimo birarangira. Ba nyirabyo ubwabo barimo baragira gute, barimo barabisenya bakubaka ibindi bishyashya byuzuye ubugoryi, byuzuye ubugome, byuzuye ubwenge bwabo nyine, bakibaza yuko ngo barimo kugira aho bava n'aho bagera, ariko ntacyo bibagezaho uretse gusa kwikururira imperuka. Barimo barihutisha imperuka. Abanze kwizera twabibonye ko ntabwo Imana ifite umugambi, imperuka ntabwo biri mu mugambi w'Imana. Umugambi w'imperuka, imperuka cyangwa kurimbuka kw'abatizera, kurimbuka kw'abene Adamu banze kwizera, ni umugambi wa Satani. Satani rero arimo arakora amanywa n'ijoro, arimo arakora uko ashoboye kose kugira ngo azane izo tekinoloji, azane ibiki byose kugira ngo isi ayibone irimbuka hakiri kare. Arimo arihutisha kurimbuka, kurimbuka kw'isi. Abanyabwenge b'isi barimo barihutisha kurimbuka kw'isi. Abatizera babandi b'abanyamadini, abanyamadini ubwabo barimo barihutisha kurimbuka kw'isi. Barimo barabikora ku buryo bwihuta cyane, ku buryo barimo kugendera ku muvuduko udasanzwe kugira ngo isi irimbuke hakiri kare. Ariko ntabwo ni umugambi w'Imana, ntabwo ni umugambi w'Imana. Rero ntabwo twebwe turimo kurimbukana n'abarimbuka. Abari muri Kristo Yesu dukwiriye kumva ko tuguwe neza. Abari muri Kristo Yesu biravuga ngo abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Abari muri Kristo Yesu ibyo ubwo bwenge bw'isi buzaza butwikubiteho. Mwibuke cya gitekerezo umunyabwenge wubatse ku rutare. Ntabwo inzu yari yubatse ku rutare yigeze isenyuka. Abubatse kuri Kristo Yesu igihe iby'isi birimo gusenyuka, igihe ifatiro zirimo gukurwaho z'iby'isi, abubatse kuri Kristo Yesu ibyo byose bizabikubitaho, ariko ntacyo bazaba. Bazadukingira bagamije yuko batugabanya mu bo bagabanya, ariko muri byose turarinzwe. Bibiliya ivuga yewe ikavuga ngo nimurya n'uburozi ntacyo buzabatwara, nimuca mu muriro ntacyo uzabatwara, nimuca mu mazi ntabwo azabatembana. Abiringira Kristo, abiringira Kristo, iri ni ijambo ry'ihumure dukwiriye kumva neza. Abiringira Kristo, abakiranutsi, abana b'Imana, abagize itorero rya Kristo, abayoborwa n'Umwuka w'Imana, ibyo byose bizatwikubitaho. Ayo mazi tuzayacamo, umuriro tuzawucamo, izo nkingo tuzazihabwa, ako kazi tuzakirukanwamo, tuzahura n'ingorane nyinshi zitandukanye nk'uko n'abandi bose bazahura nabyo, ariko abubatse kuri Kristo, abubatse kuri Kristo ntabwo banyeganyega, ntabwo banyeganyega, ntabwo banyeganyega. Iki nicyo gihe cyiza aho kugira ngo abantu bihebe, aho kugira ngo abantu batangire barusheho ngo gucukumbura imigambi ya Satani. Nta kindi muzabonamo kitari uko Satani ari umwicanyi uhereye ku isi yaremwe. Nta kindi muzabonamo uretse ko Bibiliya ivuga ko isi irimbwe n'abaturage bayo, abo bita abanyabwenge, abategetsi bayo, abanyamafaranga n'abandi bose. Ibyo bakora byose bigaragara nk'aho ari imirimo myiza barimo kugirira ngo gukorera abantu, byose bigamije kurimbura abantu, bigamije gutuma abantu barushaho kugira agahinda, barushaho kubaho bihebye, gutera Imana icyizere. Nasomye amagambo akomeye mu byahishuwe uko ibyago by'imperuka bizarushaho kugenda byisukiranya, byisukiranya, byisukiranya. Abantu ntabwo bazizera Imana
ahubwo ngo bazarushaho gutuka Imana. Ariko n'abasanzwe batizera, kuko n'ubundi ibyago by'imperuka bizagera ku bantu batizera. Ubusharire n'uburyaryate bw'ibyago by'imperuka buzagera ku batizera. Nubwo Satani yaba bikora agamije tageti ye ari ukugira ngo aca intege abizera, ariko ntabwo yagera kuri uwo mugambi, kuko Satani yaratsinzwe. Satani ntabwo agendera ku murongo umwe cyangwa ku muvuduko umwe na Kristo we umuremyi. Ntibishoboka. Biravuga ngo abasore b'imigenda bazacogora baruhe, ndetse abandi bose bazaba, ariko kubamutegereza. Urumva, kubategereza Imana ngo bazongerwamo imbaraga bazaguruka, ntihabwo bazaruha. Iki ni igihe gikomeye, ni igihe abantu abizera iby'isi birimo birasenyuka nyine tubirebesha amaso, iby'isi birimo birahura n'ingorane, inkubi z'umuyaga n'iki byose bitari umuyaga mu maso byari tubona nabyo birahari, ariko iby'isi birimo bigeze mu gihe cyabyo. Isi igeze hahandi nyeganyega nyine, imfatiro zayo zirimo gusenyagurika, ariko abana b'Imana barindwa muri byose, nk'uko tubibona muri Zaburi 34 umurongo wa 20. Aravuga ngo amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi, ariko Uwiteka amukiza muri byose. Mu bingana iki? Muri byose. Uwiteka amukiza muri byose. Iki ni igihe gikomeye, ni igihe dukwiriye kuguruka tukarenga bya bindi birebeshwa amaso. Iki ni igihe abakiranutsi bakwiriye kwitera amababa bakaguruka bakajya hejuru, amababa yo kwizera. Mu bihe bikomeye nk'ibi ngibi, nta kindi gikiza umuntu uretse kuguruka, uretse guhabwa amababa tukaguruka tukajya kurindwa n'Imana aho ntiduteguriye, kuko harahari. Uko byagenda kose, Satani ibyo apanga byose, dufite ubuhungiro, dufite aho tuzarindira, dufite aho turindirwa. Amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi, ariko Uwiteka amukiza muri byose. Ese wizera Imana? Mbese wamaze kwakira gukiranuka kwa Kristo? Cyangwa uracyari muragundagurana kwa gukiranuka wigishwa mu madini? Kuriya gukiranuka kwa mu madini, reka nkubwire, kuzagutera umubabaro urutwa n'uw'umunyabyaha wamaramaje. Yego. Kubera ko bamaze kukubwira yuko Imana igutungisha amafaranga. Ntabwo Imana itungisha abantu bayo amafaranga. Oye, nta hantu na hamwe Imana ikeneye amafaranga kugira ngo abantu bayo babeho. Biriya ni byiza. Inkomoko hariya amafaranga igiye gutera abantu agahinda, kubera ko amafaranga ba nyirayo nyine abayagenzura nibo barimo gukora ibi byose kugira ngo babone amafaranga menshi ashoboka. Nibarimo guhindaguranya sisiteme zabo, nibarimo gukora sisiteme zabo nyine barimo barazihindaguranya. Ibyo abantu bari bamenyereye birimo birahindagurika, barabihindaga uko babonye, uko bishakiye. Rero umuntu w'Imana yakagombye kuba yaramaze kumenyera kutabeshwaho n'amafaranga, kutibaza yuko ari amafaranga amubeshejeho, ku buryo nibaramuka bavuze ngo amafaranga ubungubu bigenze gutya na gutya, sisiteme y'amafaranga bimeze gutya, uzahagarika umutima. Reka da, abantu b'Imana n'ubireba neza muri Bibiliya hose, Imana yagendaga ibatunga mu buryo bwayo. Ibyo kurya bikabura mu gihugu, ariko ba Eliya bakarindwa, nta n'imwe bigeze baburara.
ntibigeze babwirirwa sibo gusa n'abandi kuvuga ngo abantu b'Imana barindwa muri byose abantu b'Imana barindwa muri byose uruhare rwawe n'uruhe nta rundi ni ukwizera gusa ni ukwizera uwadukunze ni ukwizera Kristo ni ukwizera ijuru ni uguhanga amaso ijuru kuko Yesu nawe yaravuze avuga iby'iminsi y'imperuka aravuga ati ibyo byose nibibaho muzararama tumbire mu ijuru aho gutabarwa kwanyu kuzaturuka mu ijuru turimo kuvuga ntabwo ari mu ijuru mu kirere ni uguhanga amaso Imana ukabitekerezaho amanywa na nijoro umutima wawe ukawushikamiza ku Mana iyo yaremye ibyo tubona n'ibyo tutabona ya yindi ukagerageza kwiyibutsa bya bihe amafaranga atari kugira icyo amara bya bihe bene wanyu batari kugira icyo bamara bya bihe nta muntu n'umwe washobora kugira icyo akumarira nyamara ajya akora ukuntu Imana igukuyeyo irahagukura biriya biguha imbaraga kurushaho ariko benshi bamaze kwibagirwa bamaze kongera kubaka ku by'isi bamaze kongera kubaka kuba bafitanye amasano kuri bene wabo ku miryango ku moko yabo n'ibindi ibyo ngibyo ni akaga rero iki nicyo gihe birimo birasenyuka ko bisenyutse biragenda bite kw'akaga kazi isi mu mpande zayo zose biragenda bite ku ibyo abantu biringiraga byose birimo kunyeganyega biragenda bite ku isi irimo gushira tuyireba biragenda bite amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi ariko Uwiteka amukiza muri byose twikomeze kuri Kristo twikomeze ku Mana yacu twambare amababa yo kwizera tuguruke tujye kurindirwa n'Imana aho yaduteguriye kandi aho idutegurira si ngombwa ko uva aho wari utuye hoye warindirwa aho utuye abaturanyi bagahura n'ingorane ntizikugereho twizere Imana gusa twizere Imana tugirire icyizere hahandi hose wari ushinze imizi uyikureyo handi hose wari uhanze amaso uyakureyo byandi byose wiringiraga wumvaga ko ari ibintu by'igitangaza ubikureyo amashuri ntacyo yakumarira anakimwe imiryango nta kintu yakumara nta na kimwe ubutegetsi kubura umutoni n'iki muri sisiteme runaka ntacyo byakumarira nta na kimwe hanga amaso Kristo nibwo bwonyine uzarokoka akaga karimo kuza kototera isi nibwo uzarindwa ukarindwa mu buryo bwose ni uguhungira mu baya Kristo ni ukwemera Kristo akakubundikira n'ibindi byose ni imfabusa ibindi byose bigeze hahandi nyine ku musozo wabyo imbaraga zabyo zarangiye nta kontrol ayo badukingira urukingo rwa mbere bagadukingira urwa kabiri bagadukingira urwa gatatu bagadukingira urwa kane bizakomeza gutyo abinjiza amafaranga barinjiza amafaranga ntabwo bitaye ku ngaruka mbi bifite ku buzima bwacu kandi ibyo byose ni ibisanzwe
imiti yose dusanzwe dufata kwa muganga nuko nkuko imeze nta numwe muzi abo muzi bivuje bikarangira bakize bakamara imyaka 30 bakize indwara neza nibande abo umuntu aba kwa muganga akava mu ivuriro rimwe akajya mu rindi akava mu ivuriro rimwe akajya mu rindi ariko bamutera izo iyo miti ariko bagira gute igihe kikagera bajya kumva ngo yaguyeyo ni sisiteme zubatswe n'abantu nyine ziri aho ngaho gusa zigamije gushaka amafaranga zigamije gushaka amafaranga kuko ntabwo uko umubiri w'umuntu wubatse uko umuntu umubiri w'umuntu uremye ntabwo waremewe gushyirwamo ya myanda yose akora yo mu nganda nahawe nahanze kwibaza ngo mbese wizeye Imana mbese wubatse ku Mana ko akaga karimo kutwototera ko Satani yakamejeje arimo gushaka ko imperuka iba vuba vuba byihuse uri mu ruhande rwanda abari mu ruhande rwa Kristo nibo bonyine umubabaro w'isi utazagera ku mutima umubabaro w'isi ushobora kugera ku mubiri mu bigaragara birashoboka ariko ku mutima ntabwo wagerayo koshi ku mubiri birashoboka ushobora kwirukana mu kazi bashobora kuguhombya mu buryo budasanzwe kuko n'ibintu mubona n'ibintu tugenda tureba abantu bafite amaso sinzi n'abatabibona ubutegetsi bugenda bukontorora ibintu byose kugeza aho umuntu nyine ari aho ngaho acishwa aha nta kintu agitekereza udashobora gutekereza ngo urashaka gukora ikintu gikora ni ku isi iteye ni ku isi niwo murongo yafashe ni uburyo bwo kugenda twese tukagenda tukajya munsi y'ubutware bw'umuntu umwe ariko uko twajyayo kose abari muri Kristo Yesu turindwa muri byose turindwa mu bingana iki muri byose aya magambo ukayibwira ku manywa n'ijoro ukamenya yuko muri byose Imana binze muri byose Kristo aguhagazeho ntabwo Satani yakwica uko ashatse ntibishoboka yagambirira kukugirira nabi ariko ntabwo byakugeraho niba umwiringi bimushikamijeho mu mutima ubuntu n'imbabazi by'Imana yacu bikomeze mu mitima yacu kandi bigwire mu mitima yacu mu izina rya Yesu amen.